Ibi byiza kuri mwese abakunzi ba Flash TV by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro Good Morning Rwanda atubaha ikaze tunabifuriza ukomeza kugira ibiruhuko byiza bya Pasika nk'ubusanzwe ikiganiro Good Morning Rwanda duhera ni ikiganiro gifite ibice bitandukanye nk'ubusanzwe aduhera ku makuru adasanzwe avugwa ko ari kugaragara ku mbuga nkoranyambaga tukayavaho dukomereza kuri waruziko nyuma waruziko n'insanganyamatsiko y'umunsi nyuma y'insanganyamatsiko y'umunsi tujya kuri fashion nyuma fashion motivation tugasoreza kuri profile nk'ubusanzwe ikiganiro mwagiteguye kandi mugiye kukigezweho n'itsinda ry'abanyamakuru ngende Abdou Bronze ariko ndi kumwe na mugenzi wanjye bimeze biteze neza sava sava ona weekend eh Pasika Yezu yaratuvukiye nkuko bisanzwe ese twaramwakiriye iyi weekend yari danje zariwe zanyowe yari atari tugomba kwishimira izuka rya Yesu Kristo kubamwemera ariko abandi nyine bakaryoherwa n'amakonje cyo ariko nyaboneka yego ntuhuze abantu ubu ngubu bari mu Kinya uyu munsi ni konje hari abantu ubu ngubu baba bari mu Kinya guhera kwa gatanu kwa gatandatu ku cyumweru no ku wa mbere ariko nyaboneka n'abandi bantu bagiye bagira amaksida kubera ubusinzi nabo ngira ngo kandi koko koko iyi weekend yari proronge byanga bikunda yari proronge harimo bitagenze neza urugero nka sonative nimugoroba nahaciye mbona habaye accident ariko nta muntu yahitanye ariko yari yatewe n'ubusinzi wabonaga uwari uyitwaye pe yaburewe ntiyaraza ahantu ari bamaze gusuri wenyine ari mwisimbimba nyine mbona ko kumubaza yicaye hasi kabona rwose ntahari nyaboneka mujye mwibuka kunywa mu rugero banatwara mu gihe ariko wanyweye n'ugatwara nyaboneka aho uje ushaka undi muntu gutwara kuko ubuzima bwawe ni ingenzi binashoboka ko ejo kuwa kabiri harimo batazajya ku kazi cyane weekend rwose wenda weekend konjirangiye yarari kure ataragera mu rugo irangiye wenda afite imvune oya hari n'ababeshya ubu ngubu hari abazagira ibyago ejo urabizi ko hari abantu benshi babeshya twagize ibyago gutya na gutya ibyo ngibyo nabyo turi hari n'abafunzwe batubahirije bahonyoye wenda uburenganzira bw'abantu cyase bagunganye n'amategeko yes kubera ibintu biba bitandukanye bakaba barafunzwe yes erega iyo habaye konje nk'iyi ngiyi y'iminsi yego ibyo ngibyo tuba tugomba kuzi ibyaha hari n'abayibyaje umusaruro nkatwe tumeze neza ndetse turi no mu kazi nkeka ko ahubwo weekend yose twe twarakoze oya twe twarakoze nkanjye ejo narakoze igihe cyose urumva ko twebwe nyine byose ni akazi okay hanyuma namwe tubararikire kugirira uruhare mu kiganiro munyuze kuri telefone musanzwe muhamagaraho kuri televiziyo muraza no kohereza ubutumwa bugufi ku murongo wa WhatsApp nimero ya WhatsApp ikiganiro mushaka kugikurikirana kuri Facebook Flash TV Rwanda gikurikire ugisangiza abawe dosi use mu kanya nitwagaruka tujya makuru adasanzwe twagaruka tujya mu makuru adasanzwe cyangwa hari udukuru turi kukuryaryarya ushaka kwibwira abaturyaryata ni menshi ariko icyo nagira ngo nibutse abadukurikiye nuko kuri nimero ya MTN babona kuri screen niyo bahamagaraho noneho iya Airtel akaba ariyo boherezaho ubutumwa kuri WhatsApp tukabasha kwifatanya reka mu kanya tuze tugana mu makuru agenda avugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga Konje tubaha ikaze mu kiganiro Good Morning Rwanda nk'ubusanzwe duhera ku makuru adasanzwe avugwa ku mbuga nkoranyambaga reka duhere ku nkuru yo mu Rwanda mu karere ka Ruhango uyuwe ngo amerewe nabi nyuma yo kumara igihe kinini akoresha umuti uvura gakoko ka sida kandi atayirwaye Nancy akaba afite imyaka 83 y'amavuko ubwo bivuze ko nyine yavutse mu gihe 1936 atuye mu murenge wa Mbuye mu karere ka Ruhango ubu ngo umuryango ukaba ushimangira ko amerewe nabi bitewe n'ingaruka z'uko yamaze imyaka 4 ahabwa imiti igabanya ubukana bw'agakoko gatera sida kandi nta bwanda afite uretse ingaruka yatewe n'iyo miti ibiherutse kwanzurwa n'urukiko nabyo ngo byaramushenguye bikomeye rero ahangaha ejo bundi
ejo bundi tugarutse mu rubanza banzuye ko nyine babonye babonye ko nta kibazo nta kibazo byigeze bimugiraho bare kuvuga ati twebwe turashaka kujurira bakaduhereza indishyi ya kababaro ari umuganga wampimye ubwo nyine mu rukiko hari haje umukuru w'ibitaro haje uwamupimye n'uwamuherezaga imiti bose barangije urukiko rwanzura ko arabere ariko biza kurangira umukecuru bavuze ko umuhungu we niwe ushinzwe inyungu ze aravuga ati twebwe tubabajwe nuko ibingibi uburenganzira bwacu buharenganiye umukecuru amaze imyaka ine afata imiti igabanya ubukana bwa sida kubera iki twebwe mutaduhereza amafaranga y'impozamarira ariko nyine nyuma urumva ko nyuma y'uwo mwanzuro wafashwe n'urukiko byaje kurangira noneho ngo amerewe nabi ubu ngubu akaba afite ikibazo gikomeye uyu muhungu we rero yitwa Habinshuti Bonaventure aravuga ati umubyeyi wanjye yagiye kwivuza bisanzwe bamubwira ko arwaye sida bamushyira ku miti yamaze nk'imyaka isaga ine amaze kuremba byo kuba yakoherezwa gukurikiranwa kuri ku bitaro bikuru nibwo abaganga bamubwije ukuri ko ari muzima barangije bamwaka kagakode ke ubwo nyine nagafite yafatiragaho imiti batitaha uri muzima nyuma ngo uyu muhungu nyine ngo akibimenya ngo yakoze iperereza ngo noneho ngo aramupimisha ngo koko ngo asanga ari muzima uretse ingaruka zikomeye zatewe n'iyo miti nyine urumva yuko nyine iyo baguhaye imiti utarwaye byanga bikunda hari ikintu oya ni ngombwa urabona iriya miti ibikaze kuva rero ikaze uri kuyinywa n'ubundi utarwaye ubwo burwayi byanga bikunze bikugiraho ingaruka ibi ngibi twavuga ko ari uburangare bw'abaganga wenda ubugenza cyane bumara kubyemeza hari abahanwe abashinzwe abemejwe ibyaha bakanabihanirwa n'uburangare bw'abaganga si rimwe si kabiri aho usanga ngo umubyeyi yagiye kubyara bamwibagirirwamo wenda umukasi cyangwa ibikoresho ibyo ngibyo tugenda tubyumva henshi ariko nyine inkiko ziba zibereyeho kugira ngo zirenganure abarengana zinahane n'abakoze ayo makosa kugira ngo n'uyu mubyeyi nawe nyuma y'imyanzuro yari afashwe n'urukiko ubu nyine atangaje ko amerewe nabi urumva ko ubwo nyine reka tubiharire urukiko bizagira icyo reka noneho tuve mu Rwanda twerekeze muri Congo muri Congo ngo izi ngagi zabigenje gute hanyuma mu gihugu cya Congo ingagi ebyiri zaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga kubera selfie zifotoje n'ushinzwe kuzirinda ushinzwe umutekano ingagi ebyiri zo muri RDC zatumye benshi bacikura urondogoro ku mbuga nkoranyambaga no mu binyamakuru bitandukanye hirya no ku isi kubera ifoto zifotoje ziri kumwe n'umugabo ushinzwe kuzirinda barushimuse ashinzwe kuzirinda barushimuse urabona iyi foto nibyo nari ndikubwira mu kanya rwose iri kubona ubizi ni ingagi none gusa biragoye kumenya ko ari ingagi ariko nyine iyo bishobora kuba ari iyi uri kubona ko ari ingagi hari n'abaza mu Rwanda bakifotozanya nazo kuri ariko hariya zihagaze zimeze neza ni ikibazo hanyuma izi ngagi zo mu ishyamba ry'ibirunga zatumye benshi batangazwa n'ubuhanga bwo kwifotoza zifite ndetse bamwe ntibabuze kuvuga ko ntaho zitandukaniye n'ikiremwa muntu iyi foto yashyizwe hanze muri iki cyumweru dusoza yavuzweho n'abarenga 12,000 kuri Facebook mu gihe abarenga 14,000 bayisangije bagenzi babo ko yagiye ikagera kure nyine ingagi uriko ngiye iyi foto yanshimishije iyi foto yantangaje rwose byahise binyibutsa kwa kundi ujya ubona nk'abahungu bambarira umugeni hari ukuntu bifotoza bifunze kuri oya ubundi ubona ko zirangagi zifunga nyine ukuntu zifunga zisobanutsemo ukuntu urabona nyine ni ibintu bitangaje cyane reka rero tuve muri Congo twerekeze muri Uganda we ngo yarari ngo kubaga gake aka kantu nawe hanyuma biratangaje nibyo nyine pasiki igomba gusiga ibishimishije n'ibibabaje Uganda yafashwe ari kubaga imbwa zo kugaburira abantu kuri pasika
Umugabo witwa Sandro Mustafa wo mu karere ka Mbarara mu gihugu cya Uganda yafashwe n'abaturanyi be ari kubaga imbwa ngo agurishe inyama zayo abakiriya be ku munsi wa Pasika. Urumva wasana mu Rwanda hari izo twaraye turiye. Eh buriya nyine hari izo twaraye turiye. Oya ariko mu Rwanda ntekereza ko ibi bitarafata indi ntera. Ngo gute ni rimwe ni kabiri se hari abafatwa babaza imbwa akarusho ruhari kuri Pasika inyama zari zabuze zari mboneka none zarwanye ye muzo nariye ntago imbwa yaririmo Uganda ho rero mubimenye ko uriya yafashwe yafashwe yabazi inyama y'izimbwa ari kuzigurisha mu bakiriya be. Bishoboka ko wenda yafashwe hari zamaze gutangwa ziri kugurishwa muri abemenge rero mu minsi mikuru nyaboneka ntitugapfe kugura inyama. Usanga hari umuntu ushyira busheri we mu rugo ngo yazikuye mu cyaro ngo ziri kuri make tukajya kuzigura. Wenda turi kugura inyamafu biraho ngaho ariko iyo waguriye ahantu hazwi kuko izi nyama zibagwa zibazanapimwe zibazanapimwe ukagenda wizeye ubuziranenge bwazo kuko nugenda ukazigura mu gikari cy'umuntu icyo gihe ugahakura indwara zitandukanye zandura ziterwa n'umwanda cyangwa ziterwa n'ibindi bitandukanye. Urumva ko ni wowe uzaba wihemukira uzivuza menshi wenda waguze ikiro wenda yagishyize kuri make ukiguza igihumbi ego ariko uzivuza amafaranga arenze igihumbi usange urahakeneye. Urumva nyine ko ni ibibazo bikomeye ngira ngo tuve ahangaha twerekeze muri Sudani ngo Omar al-Bashir ngo bamufatanye akangari k'amafaranga y'amadolari burya ngo aho umupfu yanditse ntabwo riva. Murabizi inkuru zaravuzwe kuri Flash TV zigaragaza uburyo uyu perezida wo muri Sudani Omar Bashir ahiritswe ku butegetsi nyuma yo guhirikwa ku butegetsi ubu ngo bari mu biganza cyangwa se arafunzwe. None kuri iki cyumweru dusoza abashinzwe umutekano bagiye kugenzura urugo basanga imifuka n'imifuka ipakiye amadolari amayero amakongomani amaki ubwoko bw'amafaranga ni miliyoni 130 byumve z'amadolari bafashe. Hari aka video nigeze kubona bari ku ya kamera yose kavuga ati hano rwose mbese ni kwa kundi ujya kubona ukabona abayobozi bigwijeho imitungo ari bya bindi umukuru w'igihugu aho ahora avuga ati buriya inyungu z'umuturanyi nizo zigomba kuza mbere y'uko izawe ati uhari kubera we. Ahangaha rero biba bigaragaza ko ako nyine nabyo biza mu minsi buriya ni wa munsi wa 40 bajya bavuga buriya Omar al-Bashir ntago ari mu bihe byiza baramufashe bamuhirika ku butegetsi igisirikare barangije abavandimwe be nabo baba barabafashe barabafunze. Urumva nyine ko ni ibibazo ariko muri Sudani yako akaryo yego muri Sudani ubu ngubu haracyari n'imyigaragambyo isaba ko ubutegetsi bwava mu basirikare ukajya mu maboko y'abasivili abaturage nibyo byifuzo byabo. Twebwe turashaka ko ubuyobozi bujya mu maboko y'abasivili kuko abasirikare rwose muraturambye. Icyo tugomba kumenya ntabwo akaryoshye ntabwo gahora mu itama kandi ibi ngibi byakagombye kuba isomo yuko mu gihe uyoboye ugomba kuyoborera abaturage sibyo ukayobora igihugu. None se nk'amafaranga ntabwo yarabitswe kuri banki wenda ngo agurizwe abantu mu ishoramari akoreshwe yarabitswe mu rugo. Ibi ngibi byose ayo yajyanye muri banki ni make. Iki kintu ni ikintu cyakagombye kujya kigarukwaho cyane. Usanga hari abayobozi muri banki ajyanayo amafaranga make amenshi burya bafite ahubwo baracukuye ibyo cyangwa ugasanga akwanditseho wowe anyanditseho yanditseho undi gutyo kugira ngo nyine agende ayo byo uburari yaragiye yigwizaho imitungo nyamara ugasanga wa muntu arahatikiriye. Ngira ngo muri Sudani bigitangira batangiye kuriza ibiciro by'imigati n'ibindi bitandukanye kandi umugati ni ikintu gikunzwe muri kiriya gihugu abaturage barigaragambya biza kugera bigaragambya bashaka ko ubuyobozi buvaho bimara igihe ariko ejo bundi nyine iyo nyine umunsi wageze uba wageze bahirika umuyobozi nyine ubu ngubu nta mutekano uri muri Sudani ariko
reka dutegereze turebe wasanga buriya ibyifuzo by'abaturage bizajya bigakirwa mu bikorwa noneho kiragiye gihugu kigatekana nkuko bisanzwe reka tuve muri Sudan noneho twerekeze muri Bangladesh Zimbabwe reka tubanze Bangladesh noneho tugaruke Zimbabwe Hanyuma Bangladesh kiri kuhavugwa ni inkuru y'uyu mukobwa no mukobwa inkuru y'uyu mukobwa w'uburanga washatse gusambanywa n'umuyobozi w'ikigo yigagaho akaza kwicwa urwagashinyaguru yateye benshi agahinda mu batuyisi inkuru rero ukuntu imeze dosiye mu gihugu cya Bangladesh abakobwa baho ntago bajya bavuga ihohoterwa rishingiye ku gitsina bakorerwa mu rwego rwo kwirinda kuba ikiro ry'imigani uyu yitwa Nursa Jan Rafi wari ufite imyaka 19 yiga mu ishuri ry'abayisilamu tariki 27 Werurwe yabwiye polisi ko umuyobozi w'ishuri rye yamuhamagaye mu biro akamukorakora ashaka kumusambanya Aya magambo rero akimara ibingibi bikimara kuba yasotse yiruka aragenda abibwira ababyeyi be ababyeyi direct bahita bajya kuri polisi kugaragaza iryo hohoterwa umwana wabo yakorewe urumva umuyobozi w'ikigo yahise atabwa muri yombi arafungwa bukeye bwaho umukobwa yasubiye ku ishuri aherekejwe na musaza we ajya ku ishuri yari agiye gukora ikizamini cyanyuma kuri uko abanyeshuri baba bari mu bizami ageze ku ishuri cyakurikiyeho bagenzi be urumva bari batangiye imyigaragambyo wafungishije mwarimu ikinduri n'ishyano umukobwa uvuga ko yasambanyijwe ukabivuga mu ruhame ikigo cy'abasilamu umuco w'abasilamu ukabishyira hanze ukabyatura birangira rero umukobwa bagenzi be bane bamusambanyije nyuma yo kumusambanya baramutwika na risasi ubu ntakiriho urumva nyine ni rya hohoterwa riba ritakivugwa ibi ngibi hari ibihugu bitajya bibasha ngo umukobwa ahohoterwe abivuge ubuyobozi bumurenganure ibyo bihugu birahari ariko nahani wacu ni gake uzasanga umuntu yahohotewe ngo agiye kubivuga ni hahandi nyine bahora bashishikariza abantu mutanga amakuru ku gihe ariko bino bintu buriya ntago biba ari byiza uyu ni umubyeyi urabona ko ari gusuka amarira byamurenze nta kuntu bitakurenga wumvisha ibibaye ku mwana wawe nta kuntu bitakurenga dutinyuke duharanire uburenganzira bwacu tinyuke uvuge waguhohoteye ubishyira ahagaragara bimenyekane bitari ibyo none si ingesi zacikite Nago izacika ariko nanone biza ku bihugu bitarahereza agaciro umugore cyangwa umukobwa ngo bimuhereze uburenganzira yumve ko afite uburenganzira nk'ubw'umuhungu cyangwa umugore ahabwa uburenganzira nk'ubw'umugabo ariko nk'uko iminsi igenda itambuka kugira ngo umuryango w'abibumbye ugende ugaragaza ko hari intambwe iri kugenda iterwa ahanini bino binaturuka na kwa kundi ku madini usanga baba bafite ukuntu baheza abagore inyuma gutyo n'imyemerere umugore ni wo mu gikari gutyo ariko umuryango w'abibumbye ngira ngo ku munsi w'abagore ubwo habaga umunsi mpuzamahanga w'abagore berekanaga ko hari intambwe iri kugenda iterwa mu kugira ngo uburenganzira bw'umugore bubashe guharanirwa kuko hari ibihugu bitandukanye bigenda bihonyora uburenganzira bw'umugore ariko nyine turacyari urugendo tugenda nyine dutera intambwe kugira ngo mu Rwanda rero iki kibazo kiracyahari byagaragajwe ko mu karere ka Burera Musanze harimo abana bakiri bato basambanywa bamara gusambanywa bagaterwa inda hanyuma imiryango umuryango w'umukobwa ugahura na wa musore wasambanyije umwana agatanga ifaranga ntibige hanze ati mumbabarire rwose muceceke mu biceke gutyo umunsi wa mbere azabikora abigukorera guhereza amafaranga gutyo ahubwo azagaruka niba asambanyije umwana azasambanya murumuna we asamba urugo rwose usange ariko nyine cyiza iyo byageze mu buyobozi umwana arabasha kurenganurwa ngira ngo wigeze kubona hari indi nkuru iherutse kuvugwa umugabo agenda agafata abana bo mu muhanda b'abakobwa hariya Nyabugogo yarangiza kubafata akagenda abashukisha amafaranga akagera akabamara n'icyumweru mu rugo bose basambanya akazagenda bahereza 5,000 gutyo byaje kurangira harimo abana bona barwaye sida abandi baratewe inda abandi baragize n'ihungabana kandi ari umuntu ngo w'umupapa wiyubashye
urumva nyine ko icyo kintu ntago ari ikintu gikwiye ariko icyiza cyo mu Rwanda no kwiyo bigeze mu buyobozi umwana abasha kurekana yes birakurikiranwa tunashimira n'inzego z'ubuyobozi kuko zikora akazi iyo byabagezeho niyo mpamvu abaturage cyangwa abanyarwanda muri rusange duhora dushishikarizwa gutanga amakuru ku gihe iyo wahohotewe utanga amakuru noneho ubuyobozi bugakora ibyarwa inzego zibanze cyangwa abandi haza bakantu ngo karuswa hari izindi nzego cyane buri rwego rwa rufite urukuriye rurukuriye mbese nta muntu ubundi uri hejuru y'amategeko amategeko abahari kugira ngo yubahirizwe anashyirwe mu bikorwa cyane hanyuma adosire kadukomereze muri Zimbabwe Zimbabwe ikiri kuvugwaho n'umusore wafatanye udukingirizo tune yaramaze gukoresha nyuma yo gusambanya inka eshatu yararagiye uyu ngo yasanzwe ari umushumba shebuja we cyase umukoresha yamuguye gitumo afite udukingizo dutata amaze gusambanya inka ibi bintu rero nta nubwo nari mperutse kubyumva mu minsi yashize cyangwa mu myaka yashize nibwo wajya gukumva ukumva umuntu ngo yafashe ngo ihene ngo yafashe inkoko ngo yasambanyije intama ngo iki ariko noneho uyu nguyu ibaze kuragira kwangiza ibyo waragiraga sinzi ariko hano haba umuntu ashaka kuba afite wenda nk'ihungabana ukuntu mu mutwe kuko ntabwo ntekereza kuntu ujya gufata ugafata isi y'abagore n'abakobwa warangiza ukajya gufata inka inka iguhereza amata inka ituma twongera amavitamine mu mubiri hanyuma ku mbuga nkoranyambaga hakwirakwijwe amafoto agaragaza umusore witwa David Mutambuki utuye mu gihugu cya Zimbabwe wafashwe na nyirishyo ry'inka yaragiraga ubwo yari amaze kumusambanyiriza inka ze no kuvuga uyu mubosi nyir'inka bari basanzwe bamubwira ureba umusore umushumba wawe asambanya amatungo asambanye ati namaga abyemere iyi nshuro rero ku cyumweru yaragiye yigira ahitaruye aramucungaza kumugwa gitumo mwamubonye aziritwe imigozi ibi ntabwo ari hariya gusa no mu Rwanda birahari sirye si kabiri polisi y'igihugu igaragaza abafashwe basambanya amatungo inkoko inka n'ihene ariko byanga bikunda n'uburwayi njye ntekereza ko aba ari uburwayi ntago abafite nk'ihungabana ukuntu biba byamuteye biriya ariko nyine ntagahomamunwa biba bitangaje biba binababaje biratangaje ariko nanone biba bibabaje dore ni uko kurera indwara ziva mu nyamaswa zijya mu bantu kuko nk'uyu nguyu wenda yabikoranye n'inyamaswa ejo arabikorana n'umuntu byanga bikunda hari virus akura hariya zishobora kujya mu muntu ugasanga bibaye icyorezo bisakariza abahanga bagiye gushakisha umuti cyangwa inkingo ariko tuzayigira topic nagiye kubikubwira hanyuma dusoreze hehe reka dusoreze muri Sri Lanka ni inkuru ibabaje aho ibitero byo mu mahoteli no mu nsengero bimaze guhitana abantu abiyahuzi bimaze guhitana abantu 290 urumva ni abantu benshi ngira ngo ahangaha njyewe byane ejo nibwo wabonaga ko bigeze kuri 200 ariko uko amasaha ari kugenda yiyongera ngira ngo ni ko imibare iri kugenda yiyongera ahangaha polisi ariko polisi nicyo kintu gishimishije aka kanya ngo imaze gufata abantu 24 bakekwaho kugira uruhare muri ubwo bwiyahuzi ngira ngo mu kanya ntabwo ari mu kanya ni nko mu masaha ya saa 10 z'ijoro z'igitondo berekanaga ko ari abantu 7 bamaze gufatwa ariko urumva niba ari abantu 24 urumva ko ari abantu benshi kugira ngo babashe gukora iperereza barebe icyatumye ariko ubutaha ntibajye gukora iperereza mbere ahubwo bijye biba barinda umutekano mbere aho kugira ngo barinde umutekano mbere ariko iyi mitwe y'iterabwoba ukuntu ikora nubwo bitaragaragazwa urusese urusengero urabona aha urusengero muri hoteli ni kuri pasika ngaha akenshi iyo habaye iminsi mikuru nibwo nyine abiyahuzi cyangwa aba bashaka guhungabanya bahita baza guca intege cyangwa guhungabanya
ibyishimo by'abantu urumva nyine ko bibabaje niyo nkuru ubu ngubu abantu bose amaso yose yerekeje muri Sri Lanka arebe se byagenze gute abantu barafatwa gute gutyo gutyo cyane cyane ko ubu ngubu aka kanya ntago nta mutwirigamba iki gitero hayo mpamvu nyine baba bakeneye kureba se bifitanye isano na za Al-Qaeda gutyo gutyo ya mitwe yose igendera ku matwara ya kisilamu barebe niba ari byo cyangwa atari byo ngo nahangaho ubu aya noneho mbere yo kuba twasoza none ntabwo twagiye tutavuze muri Liberia aho ngo perezida mushya w'iki gihugu yaje guhura n'ishyano yes yaje guhura n'ishyano ibingibi byabaye kwa gatanu yagiye muri biro ye ninde ni nuza ni George Weah ni perezida wa Liberia ni perezida wa Liberia yageze gutya ajya mu biro bye arangije ahita abona ikintu bita inzoka muri perezida yes mu biro bye bya perezida arasohoka ati ibi bintu ntibibaho kandi nawe koko nibyo uje muri studio hano ugasanga inzoka ntekereza ko utakwinjira njye sinanakwinjira rwose oya ahubwo wavuga uti ni gri yes ngira ngo ahangaha byahise bituma bafata umwanzuro ko abantu bose bakora mu biro bye batongera kugaruka mu biro bari batanze uyu munsi itariki 22 ari bwo bashobora kugaruka mu biro bakabanza bakareba icyateye izi inzoka ziri hafi aho na amarozi ni ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo ubu ngubu dutegereje kureba umwanzuro niba abakozi basubiye mu mirimo cyangwa ahari iminsi bongeyeho kugira ngo babashe kumenya izo nzoka zaturutse hehe byagenze gute zisanzwe zibamo cyangwa n'amarozi ngira ngo igitangaje izi nzoka ebyiri zirirabura zirirabura n'umukara n'inzoka nini ngira ngo ibingibi byatangaje benshi atubibutsa ko yari perezida mushya wa Liberia ngira ngo mwari mu muzu usanzwe ari umukinnyi ukomeye ku isi inshuro yayoboye iki gihugu none yatangiye guhura n'amarorerwa muri presidency gusa biravugwa ko bashobora kuba ari abarozi ari ibitumano ari ibimuca intege murakomeza kubikurikirana mu makuru ya Flash TV buri munsi uko amasaha agenda yicuma muragenda mumenya byinshi namwe rero mudusangize ibyanyu munyuze kuri izo telefoni 0785 3289 ushobora no kohereza ubutumwa bugufi kuri 0733 3633 25 hari akandi kari kuryaryata buriya ngo muri Ukraine ngira ngo bari bamaze iminsi mu matora y'umukuru w'igihugu harimo umukomedien ukina amateatre cyangwa amakinamico gusa wiyamamaza yes nta experience afite ariko ndagira ngo bamenyeshe ko yatsinze amatora yatsinze amatora rwose urebe kuri BBC uraza kubibona ariko hari ikibazo isi ifite aho usanga abantu sibyo abantu ntabwo iki gihe hari gukora ubuhanga ahubwo iki gihe hari gukora umuntu ukunzwe n'abantu umuntu uri popularity kandi twarabivugaga ejo tuvuga tuti uyu mugabo byanga bikunda ntabwo yigeze aba umupoliticien nta mashuri ahambaye ariko yari akunzwe abaturage bamwishimiye none igihugu arakiyobora ate none agomba kukiyobora akerekana angaha niho tugiye kureba se kuyobora ubundi bisaba experience bisaba ubumenyi runaka yatsinze amatora ubwo rero abakomedie ku isi ndumva bagiye bimye ngo none ubu ngubu rwose reka dutegereze turebe imiyoborere ye turebe koko hari abantu benshi nyine baba bavuga ati uyu nguyu se mwaramutse neza urongera ugerageze kuri izo nimero 0785 3289 hanyuma asa nawe rero nagire yigaragaze none nawe naze nibagire bigaragaze n'abandi batandukanye mu bahanzi twarabibonye Tom Cruise yarigaragaje comedian rero namwe nyaburaka nimwigaragaze turebe nk'uko muri Ukraine gusa afite amatsiko yo kureba uburyo kiriya gihugu kizayobora twese dufite amatsiko yo kubireba kuko ni ubwa mbere ubundi hari ukuntu wajyaga kubona ukabona umuntu ari kwiyamamaza cyangwa aratsinze batangiye kuvuga afite experience nini muri politike byagenze gutya afite professora mu kintu runaka ariko ahangaha barakubwira ati
nta experience. Nta experience. Ngo yigeze gusa gukina yigana president ucyuye igihe. Nibyo ngibyo nyine agenderaho ariko nyine kandi yanatsinze no ku manota menshi 73 ku ijana mu gihundi we yarafite 28. Allo? Hello mwaramutse neza. Okay. Hanyuma reka tugaruke mu kanya gato twinjira muri waruzi ko did you know mukomeze ariko mwohereza ibitekerezo mukomeze muhamagare ni mwebwe ikiganiro ni cyanyu dukeneye ibitekerezo byanyu.